Hey, tugende tujye kureba iriya couple. Sha, twari tumukumbuye. Yego shawe. Ujya ubabona status baba batwitse, Yesu we. Umve, nanjye iyo mbibonye biriya bintera gushaka umugabo. Ariko ruvuyemo. Nyamara ruvuyemo. Reka nkubwire, ahubwo mube mwitegura nanjye kuntahira ubukwe. Umva, bigeze he? Cabwo niyo twari turi kubipanga, ariko kubera iki kibazo cya snow cyari kimaze iminsi, nabonaga tutabikora hakiriho snow. Turavuga tureka dutegereze imico. Buriya ubukwe bubaye mu gihe cy'izuba bijya biba byiza cyane. Okay, umva, njya mbabona ukuntu akajinya kajya kanje. Njya mbabona uzi umugabo wanjye aranandiha. Wimbwira se? Arandiha nijoro. Ngo ngwiki? Zirara Waba muri zishe ngo mood z'igihe y'urukundo zirara rero. zishe, ariko urugo rwabariye shamana njya. Wumve, ni ukwicara hasi. Njya mbona uriya mudamu asenga, maybe Nanjye wakicara sinjya hasi nsenga. mugasenga, wenda hari ukuntu Imana yabihindura. None Ewe. uwo niwe uri kuguhamagara akubaza ko tugeze hafi? Ari kumbaza aho tugeze. Ya, muvugishe wenda wumve Yewe. ko ari mu rugo. Turaje. Mvugishe wumve ko ari mu rugo, tudasanga nta n'uhari. Harya Turi umuryango si kuza. uyu? Ntubona sinahereye kare muhamagara? Ayiwe. Uyu munsi arambona, arambona point et arambona byanze bikunze. Okay, tujye gusura cyangwa? Arampamagaye, mbega ukuntu avuga atuje sha, urugo rwaramuhiriye tu. Yaradamaraye, umve sha, ari mu byishimo. Kuhamagara rugoye, guhamagara rugo. Ari mu munyenga sha w'urugo, none yavuga. Umva, kiratuje, kiratimaje, ujya ubona ukuntu kibyihushe hano, umutima mwiza. Nanjye nibwo buzima nshaka kuba mu. Sha, ni ukuri ndabikwifurije pe. Shuhu, sha, barigenje bazira ko ntababo. Ndamurahira iyo twinikaga arambona sha, oyahereye sha. Sha, ndakambura munyakwisi. Ndi gushyiramo imiziki, ariko ngiye kubona abashitsi. Imana umfashe, umfashe umugabo wanjye ntazi yarakaye, abashitsi bataza kugenda bumiwe, bazi ko dukundana, bakubita mbona bapositinze twishimye. Imana umfashe, bagiye kuza. Ahubwo baraje, reka nkingure. Ni karibu. Turaje. Karibu, mwinjire. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Bakumbuye. Natwe karibu, wicare. Thank you. Karibu, bashitsi beza. Urakoze, karimbazi sha, amaguru. Sha, ni meza yanyu. Turakomeye. Nanjye ndaho, nari nategereje simwagiye. Urumva nyine ni akazi, traffic, ntabwo biba byoroshye. Bisaba ngo umuntu yitegure bihagije. Abana se ko badakora? Sha, abana hari abo bagiye gukinira hanze. Abantu ko baba bagiye ku ishuri. Sha, tumaze iminsi rero tubona post zanyu. Ariko nyine bimeze neza. Yesu we, sha, wamama ruriya rugo. Kibona ukuntu tumeze neza. Ya, sinjye urota. Weekend igeze ko. Ahubwo ugiye kubikora vuba. Aha, mwitegura. Aha, Wese ni ryari? Urugo ruba Yatinze ruryoshye ntiwareba. Oh wow. Muri summer. Twatwitse. Ya, mujya muntera umujinya iyo mupostinga kuriya. Tuba twatwitse, ukuntu tumeze neza. Ariko mana, umva muba mwajyanishije imyenda. Umva buri Urumva? kimwe cyose. Ese we Tuba twasanishije. mwishimye muri guseka. Ariko niyo umuntu akurebye mu muhanda aravuga ati kabisa uramuye. Yewe ndanezerewe ntiwareba ahantu hose mbanezerewe. Umugabo wanjye tubanye neza, abana nta kibazo. Imana ishimwe kabisa, ni byiza. Ya, ni byiza cyane. Ako nawe nizere ko umeze neza. Aha njyewe se shabu ibyanjye nta mugisha urimo, uzi ko hajya nta umeze neza. Sinkwifatiye uzongera umbeshye iki? Dore yewe mbega mubyeyi we. Ese wowe uzahora mu nduru zidashira n'abashyitsi banahari ntiwiyubahe? Nagukozamo inshi wa mubyeyi we. Kwanza njyewe. Uyu muntu ahora mu nduru buri gihe n'abashyitsi banahari ntiyiyubahe. Yewe ntabwo mwiyubaha mwuka byarawe. Ibi ni Mwagiye mwiyubaha. Ni amahoro. Ni amahoro. Yemwe babyeyi, yemwe babyeyi, nta kuntu nava mva mu rugo. Rasiyo ndayimuha arabizi, nanakwima ibyo guhaha. Nuse byagenze bite mu mutware? Afite igikundi agenderamo cy'abagore, barabasanga iwanjye muki mu mazimwe. Mana. Reka data, saa sita zirageze nta biryo, igitondo kirageze nta cyayi, yiriwe muri Ni ukumubabara. Ababyeyi mwe. Induru yanyu rero iraturembeje, ubu ntitukiryama, umwana wanjye aramukubise hasi. Mwajya mwihangana ko mwatubujije amahoro koko? Niyo abashyitsi baba bahari. Ni ukwihangana mukabicocera iyo mu cyumba, dore umwana yaraguye ku meza. Atari uyu kandi abagore Oya, wa mubyeyi ni we, uburyo abagore bazabukora. Wa mubyeyi we, umwana wanjye yaraguye, induru yo muri ino nzu yanze kurangira. Oya, reka mubareke. Mumugire inama. Garuka, garuka. Mumugire inama. Reka, reka, reka. Garuka. Wa mubyeyi we rero nawe ujya uzana abagore, umugabo wawe akaza agasanga nta biryo, kubera iki? Benza mbona abashyitsi ndeka kubicaza mu nzu. Wowe nawe ugomba kuzajya ugira gahunda, nimba baje ukamenya igihe bagomba kuza, ukamenya n'amasaha. Wateguriye umugabo Mwebwe wawe. mubigenza gute? Twebwe tumanza tugateka, abashyitsi bakaza, mbese ibintu twabitunganyije ku buryo umugabo yaza agasanga ibintu byagenze neza. None muzahorana induru, induru, induru. Ujye werera umugabo wawe imbuto. Rero umuvandimwe, nari ndi kumva intambara hano yabaye intambara, nasize umwana muri saro, none kanjye njye kumureba. Ubwo intambara ibaye nk'irangiye, kajye kureba. Kujya wihangana, kubaka urugo ni ukwihangana mbere muvandimwe. Aha nta kundi, nta kundi twabigenza, ariko buriya ubwo bizagera igihe bishira. Kandi Imana izabigufasha. Mu ngaho nimwihangane, kajye kureba umwana. Murakoze cyane. Yego. Ya rero kubera yuko umugabo wawe yagiye yanze kuza twumva ko turi abagore, reka nze mpamagare umugabo mugenzi we, ndebe ko wenda we yaza akamuganiriza, tukumva yuko hari ukuntu nyine byagenda, kubera yuko ni ikibazo. Wenda yaza kubyumva akabimwumvisha. Ya, ni ikibazo gikomeye. Ndebe ko namuhamagara wenda akagira akabikora. Gerageza turebe wenda yahinduka. Nanjye kugira ngo baze hano ko hari akabazo kanjye, ko hari ukuntu byagiye. Ngwino mugabo wangu, mugiye duturanye. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe, mwiriwe. Yewe. Yemwe, byagenze ute ko bampurujera? Ahaha, hano ni ibicika iwacu bya buri gihe namwe. Mbese kutose gutyo? Natose, umugabo amaze kumenaho amajwisi nari nakirije abashitsi. Kurano byagenze ute se kandi muhora murwana buri munsi? Turwana, ahora ntukiri imbere y'abashitsi. Wagira ngo ni inkoko zoroshye. Ageze ngo babanze banarenge. Ewe we. Ari hehe sera? Kaze njye kumuhamagara. Oya, muzane rwose, ibi bintu ntabwo, induru buri munsi buri munsi. Uwo ninde unterera mu rugo rwanjye? Oh, ese ni wowe? Ariko none ishyano riragwira. Gakwi, ni wowe? Sha ndababaye gusa. Ukaba Uzahora ukubita umugore wawe yandegeye. Yakwicana n'umugore muto. Reka mbahunge mbabise. Duhakanya abagabo. Ntabwo uzi ibyabaye aha. Nabimenye neza. Ndebera da. Ndebera ishyano Ese ni ry'umugore ibiki icyo kandi? yakoze. Wa, ibi Sange yateretse. Simbona ni amasoda se asanzwe. Nasanze yateretse abaturanyi bose. Ntibazo uwo munsi Ko wa mugabo tuzadusangira, twasangiye ibibi n'ibyiza, none wowe ko tujyana mu kabari umugore azimaniye abagore bagenzi be, birakubabaje? Ushaka Yabwiye wa mubyeyi. Oya, oya, gukubita umugore kirazira kikaziririza. Uzi ko abaturanyi bazaguhamagara RIB, uzajyanwa Jya mu munyururu rero. Ndengera ko bari mu munyururu. Ahaha. Ndaha Ndamusaba imbabazi. Siguyu. Ah, Abagore barose. Ni ibyanyu, umugore wanjye, ngwino twitahe. Ndamusaba imbabazi rwose. Ah.